Turabashimiye mwebwe mudahwema gukurikira yobo. Iyi ni channel igiye kuzajya inyuraho filime bita Yobo Sales. Turabasaba kanda subscribe, abatari bakanda subscribe, ibibazo muzajya mubonamo ujye mubyandika muri comment kugira ngo nitujyamo tubibone kugira ngo tubikemure. Kuri screen zanyu muri kubonamo umugabo. Uyu mugabo ni ugiye kubasobanurira uburyo Yobo Sales ibyigamije, Yobo Sales udushya se cyangwa udukoryo izazana. Reka tubanze tumusuhuze. Waramutse neza? Naramutse. Turi kubona ino channel Yobo Sales ni cyashya, ntabwo abanyarwanda bari bayimenyera cyangwa se abantu bari muri kano karere. Mwatubwira ibintu wenda bishyashya nyine muzazana nyine birushije ayandi mafilime nyine mu Rwanda, kuko dusanzwe tubona mu Rwanda filime z'uruhererekane, ni filime zitarangira kubera nyine gushaka amafaranga cyane. Ubwo nyine mudatubwira udushya mugiye kuzanamo kugira ngo basa abanyarwanda bazayikurikire, bazakande subscribe bishimye, bazayisharinge. Mwatangiye umwanya n'uwanyu. Murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo ubundi ngiye amazina yanjye nitwa Ndayisenga Seti. Iyi cano igitekerezo cyayo ukuntu cyaje, urabona niryo zina Yobu. Yobu murabizi, Yobu yari umuntu w'Imana, Yobu yari umuntu ukunda Imana mu by'ukuri. Noneho Satani aza kumufuhira cyane, abwira Imana ati, Mana nta kuntu Yobu atakubaha, umuntu ufite imitungo yose, ufite inka, ufite abana, ufite umugore, mbega muri macya nakinabuze, ni gute atakubaha Mana? Noneho rero Mana yamubwiye ati, Yobu naganyubahira rya mitungo namuhaye, naganyubahira iki? Ahubwo anyubahira urukundo mukunda. Nuko nyine Yobu Satani birangira amugambaniye nyine ku Mana, amubwiye ati, Mana ngiye mpa umubiri we urebe ko mugaraguza agati, urebe yuko atazakunambukaho. Imana yamubwiye ati, ngiye nkuhaye umubiri we ariko si nkuhaye ubugingo bwe. Noneho Satani aragenda amuteza ibibembe, amukuraho abana bose, imitungo yose ayikuraho, mbega yo basigara ari nyakamwe. Ariko aranga namba ku Mana, yanga kuyivaho. Ni muri ubwo buryo rero iyi seri yacu izaza nyine iri kwigisha abantu uburyo ki mu bibazo byose, muri situasiyo zose bahuye nazo, batagomba kuva ku Mana, ahubwo bagakomeza kunamba ku Mana kugira ngo nyine bazagira aho bigeze. Buriya noneho muri make izaba irimo kwihangana, izaba iri kwihangana kandi nyine turi kubibona, ni filime y'uruhererekane, ni filime ikomeza. Njye ndi kwibaza ku rwanjye ruhande, wenda nk'umuntu ashaka kwinjira muri filime, kuko ni filime ni nshyashya, ntabwo yari yajya hanze. Buriya ajye ajya kuri YouTube areba episode mwasohoye, yandike nimero ze muri comment, buriya hari ikibazo. Ni ukuvuga ngo dufite platform zacu yatuganirizaho, turaza gutanga nimero zacu hasi muri comment, ku buryo nyine umuntu wawe wifuza kwifatanya natwe nyine yaza tu. Mu by'ukuri mwebwe channel yacu mukande subscribe, ibikorwa biratangira bisohoke nyuma ho gatoya, ari byo tukiri gutegura, dusunganya ibyuma, ama location. Murabizi filime zisaba ibintu byinshi nyine, location, ibyo kurya, amazu, ibintu nk'ibyo nyine kugira ngo izazisa neza. None se na filime yanyu izakenerwa mu mujyi wa Kigali, izakenerwa mu ntara, izakenerwa ahagana he? Ni ukuvuga ngo akenshi tuzibanda mu ntara, ariko nyine igihe twakenemo gukinira mu mujyi runaka tuzabikora nyine tu. None se no filime yanyu wenda na bintu byo kurwana bizajya biba birimo? Wapi kabisa, nta mirwano. Ahubwo akenshi azaba arimo ijambo ry'Imana, duhugura abana kuva mu nyine mu kigare, ahubwo tugangana inzira nziza y'agakiza nyine. Mbega tuzaba turi kwigisha abanyarwanda n'urubyiruko uburyo nyine bava muri drug abuse kugira ngo batabasha kwiyangiza nyine. Ariko nyine wenda ino filime yanyu izaba ishingiye ku iyobokamana? Ku iyobokamana no mu buzima busanzwe hose muri makeya, kuko iyi filime nabonye ahangaha muri Kigali se cyangwa inaha mu cyaro,
haba hari abantu nyine baba bashidikanya ku Mana bavuga ati ubundi Imana ibaho mu bundi Imana iki kandi mu by'ukuri ntibatekereze ko igihe cyose bamaze ariyo ibarinze. None se umuntu ashaka kwamamaza kuri ino filime ni filime nshyashya nk'umuntu ashaka kuyamamaza yacaye byasaba iki? Ni bimwe navugaga nyine byo kutwandikira kuri platform zacu kuri IG ubwo navuga Instagram IG mwitwa Yobu Series. Yes, Yobu Series. Facebook mwitwa Yobu Series. Hose Yobu Series imbuga zacu zose mugende mudusure Yobu Series muzajya mutubona. None se no filime yanyu ni abantu bishyize hamwe barayitegura cyangwa se ni umuntu w'umukire washoyemo amafaranga? Oya, ni umuntu w'umukire washoyemo amafaranga ku giti cye nyine, boro niye agiye kuyitegura fresh. Buriya se murabibona filime nyarwanda zisigaye zigoye kugira ngo zamamare, umuntu ashora amafaranga ye agashya. Buriya mwebwe mufite uburyo mwabigenje, mwabiteganyije uburyo filime yanyu izasakara mu gihugu? Ikintu cya mbere ni promotion. Dufite abapromoters bazabasha kudusapotinga mu bijyanye no kugira ngo nyine ibashe kugera kure. Ikindi kandi community, muri twebwe dufite uburyo tuzajya twisuganyamo tugasharinga nyine kugira ngo tubone filime nyine n'abanyarwanda bakunde ibikorwa byacu. Urabibona uburyo muri filime itangira irimo abakinnyi bakeya ikazagenda yiyongeramo abandi bakinnyi. Buriya mwarabiteganyije muzatangirana abakinnyi benshi cyangwa se hazatangira bakeya bazagenda biyongeramo? Ni ukuvuga ngo by'aka kanya dufite abakinnyi nyine bakeya nyine baringaniye, ubwo abandi turabashaka mu minsi iri imbere nyine. Mpamvu twavugaga ko nimero zacu turazisiga hasi nyine muri komenti, waba wifuza kwifatanya natwe akaduhamagara. Yego. No Yobu Series urabona na ni izina muri make ni izina risa nk'iritangaje. Iyo umuntu abantu iyo bavuze Yobu Series bashobora kwita bumva nyine ibibazo. Muri make nyine wenda abantu basomye Bibiliya bashobora kwita biba batekereza nyine ngo ibibazo. No filime yanyu izaba yiganjemo ibintu by'ibibazo, ariko nyine bizagera igihe wenda ibyo bibazo bikurweho. Cyane kabisa. Ubundi kwihangana nibyo bintu bizaba byiganje muri iyi filime, harimo urukundo, harimo gusenga, mbese ingeri zose zaba ziri muri iyi filime, kuko ni filime twateguye twumva ko buri muntu wese agomba kwisangamo. Urabyumva, hari n'igihe bizagera n'imirwano izemo mu gihe abantu bazaba bari kurwanira amahoro iki kugira ngo nyine ibintu bikomeze kugenda neza. Urumva, muri make iyi filime munyarwanda ukurikiye iyo series fasha ukande subscribe. Ibindi bintu byose ndaguha nimero zanjye, nubona ibitagenda neza uzampamagara ubimbaze, kuko iyi filime yateguye cyane pe. Ese wenda ino chano abantu basigaye bafunguza amacano igatangira icaho filime, ariko yagira hagati ukabona iri gucaho n'ibiganiro? Ino chano yanyu izajya icaho ibiganiro, ico wenda na filime, cyangwa zacaho ino filime yonyine yitwa Yobu Series? Turabona nyine nka kuriya kwa bamenya Papa Sava, urabona nyine zicaho nyine filime zabo na biganiro bakunda kunyuzaho. Muzajya munyuzaho ibiganiro, munyuzeho filime yanyu, munyuzeho wenda na behind the scene? Oya, izajya nyine filime yacu yonyine, nta bindi, ni filime nta kindi, kuko buri ikintu abanyarwanda batazi niba ari Yobu Series, ntabwo tugiye kuvuga ngo ni Yobu Comedy, ni Yobu Series gusa, akajyaho seri zonyine nyine ziri kwigisha ku bintu runaka. None se murabona nyine ino filime izaba yiganjemo urubyiruko, izaba yiganjemo abamama, abapapa? Muri kubona nyine amacana ari gufunguzwa akenshi yiganjemo urubyiruko, kubona nk'umwana w'umukobwa ari gukenyera ibitenge agakina ari umukobwa, nyine ukabona ntabwo ari ibintu biryoshye. Mwebwe buriya icyo kintu mwaragitekereje izaba yiganjemo urubyiruko cyangwa nyine izaba yiganjemo ingeri zose? Ni ukuvuga ngo izaba yiganjemo ingeri zose, urubyiruko, abasore nyine urumva bakubiye mu rubyiruko bose, nyine ingeri zose muri make, n'abapapa bose bazajyamo.
Ntimugire ikibazo rwose, ni ibintu biteguye kugira ngo umuntu atangize proje bisaba ko aba yateguye cyane pe. Murabona muri iki gihe abantu basigaye bategura amafilime akabona ashaka kuyinyuza kuri website, ashaka kuyinyuza kuri Facebook, ashaka kuyinyuza kuri YouTube. Mwebwe ni uwuhe muyoboro wenda mufite? Izanyura kuri website cyangwa izakomeza inyura kuri YouTube gusa? Mwadusobanurira tukamenya wenda ari ukuntu nyine abantu baba bakoresha Facebook, umuntu akamenya ngo nzajya kuri Facebook nyisangeho, nzanyura kuri Google website yanyu nyisangeho, nzanyura kuri YouTube nyisangeho, nehe umuyoboro uzanyuraho wa original? Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ntabwo aka kanya tugitangira twari tuba tujya mu bintu bya website, ahubwo twe tuzabanza dukure abafana kuri YouTube, niturangiza tuzabone gufunguza website. Ariko izindi mbuga zarizo zose twebwe zizajya zinyuraho iyi filime yacu, imbuga zose zinyine zibaho tu zizajya zinyuraho, si ibyo iyo website nyine tu niyo igoye cyane pe, kuko isaba ibintu byinshi. Wowe dusanzwe tukuzi nk'umuntu wamamaza amapaje, dusanzwe tukuzi nk'umuntu wamamaza amacano, buriya nk'umuntu ashaka kumwamamariza cano yawe, ashaka kumwamamariza Facebook yawe, wowe byagenda gute? Ntago watubwira wenda social media ukoresha tujye tunyuraho tukuhamagare, ko nyine abantu benshi baba babikeneye. Ni ukuvuga ngo social media nkoresha ni za page za YouTube, ahantu hose njyewe nyine nitwa Mr. Gwi. Ubwo mushatse mwagenda munyandikira, mushaka gukiriya amacano gukora iki, ibyo bintu byose nabibafashamo kabisa, ibintu byose bikagenda neza kabisa. Yes. Buriya ndakeka unamamaza cyane rwose ibintu byo kwamamaza, buriya bajye banyuraho bakubwire bamamariza cyane. Kwamamaza ni ibintu byanjye, ni ibintu nyine nigiye. Ariko abantu barebye bazareba kino kiganiro bazaca kuri Yobo, uzabaca amafaranga makeya kugira ngo wenda muzakomezanye. Ndakeka nyine ubu ngubu nyine nanjye ikintu nashishikariza, muzakurikire Yobo series zaba yarateguwe, muzamufite abakameramani bagezweho, editi zaba iri mu rwego rwo hejuru, kandi ndakekana n'ibintu bya editi menye ubikora byose. Ubundi ngiye no kuvuga ngo muri make n'izi bintu bijyanye na multimedia, rumva haba hakubiyemo ibintu byinshi bya film production, ibintu bya advertisement, ibintu byo kumva byinshi cyane, byose nyine mbifiteho many skills nshobora kubasha nyine kubasangiza, mukabasha nyine na hamwe kwishima. Ukora indirimbo, ukora komedi, ukora filime? Ubu muri iyi minsi ndi gukora ibintu bijyanye na komedi, ariko hari izindi proje ndi gupanga nyine. Mwebwe mukomeze mukurikirane Yobo, njye nzajya nza muri ikiganiro mbabwira ukuntu ibintu bimeze tu. Ubu ngubu ariko se ko mbona warakayira cyane, nakurakara nakurakara kabisa. Waje wambaye none na marinete? Muri iyi minsi nyine kubera gukomeza nsoma ibi dixi, usanga nyine amaso yaragiye ahura n'ikibazo nyine narushaho kwambara filime. Ako nyine waberewe? Thank you. Ubu ngubu ndakeka yuko abantu bazajya bakomeza bakurikirana ikiganiro kuri iyo webiserisi. Yego, bazajya bakomeza bagikurikirane kabisa, kizagumaho nakugisiba kabisa. None se ubu ngubu wenda uzajya unyuzaho nk'ikiganiro nka buri byumweru bibiri, byumweru bitatu, buri kwezi? Bitewe, hari abantu nyine wenda bagukunda, hari abantu basanzwe bakuzi ku yandi mapaje, ku yandi macano, ndakeka ukina no kwa kramani. Ubwo kino kiganiro cyawe abantu bagikunze bajye bakomeza bagikurikirana ahagana he? Bazagikurikirana kuri iyi cano, n'igihe nabonye feedback mugenda mutanga muri comment muvuga ati wagarutse ukatugira inama ukuntu ibintu bimeze, uburyo twakiriye amacano, nge nzajya ngaruka nyuza aka kaganiro, ubundi iyo series nayo ikomeze. Ndakeka iyo series uduteye amatsiko, nk'umuntu ugize amatsiko akande subscribe cyane. Nta ndirimbo zizacaho wapi, ahubwo wowe nuzajya ubona video ukabona nyine hari utuntu tutagenda neza,